gusubiza rero abantu bumva amaradiyo bakaza gusubiza, uzatuvugaho tuzamusubiza tumushyire mu mwanya umukwiye. Icyo tukirangije tubanze gusaba ko hatagira umuntu n'umwe utuzana muri ayo matiku, ariko uzabikora n'abayobozi bacu barabizi, azaba dushojeho intambara, tuzidefanda neza mu buryo bukwiye. Ibyo turabirangije. Iva muri Rayon Sport rya Ngabo riri mu bice bitatu mbere ko tujya kurya Liliane. Mu gihe shampiyona y'u Rwanda irimo kugenda ishya umunsi ku wundi, amakuru ajyanye n'igenda ry'abakinnyi arushaho guteza impaka. Kuri ubu ijambo ryahindutse inkuru ni iryerekeye myugariro Serumogo Ali wahoze akinira ikipe ya Rayon Sport. Ibi byafashe indi ntera nyuma y'uko umunyamakuru wa RBA Rugaju Regan atangaje ko hari amafaranga yishyuwe mu igenda rya Serumogo. Nyamara Rayon Sport igatangaza ko umukinnyi yagiye ku bwumvikane bw'impande zombi. Ariko se ni iki kiri kuba nyakuri? Mu kiganiro urubuga rw'imikino cya Radio Rwanda, Rugaju yavuze amagambo akomeye. Yibajije uburyo abakinnyi cyangwa se umukinnyi nk'uyu yasesa amasezerano agahita agenda ku buntu. Yagaragaje ko hari amakuru avuga ko Rayon Sport yishyuwe ibihumbi 10 by'idolari. Yavuze ko kandi ku buryo bwo gusesa amasezerano bushobora kuba bwarakoreshejwe mu rwego rwo kuterekana ko ayo mafaranga yagiye mu buryo busobanutse. Aya mafaranga aya magambo yahise ateza impaka zikomeye ku bakunzi ba Rayon Sport. Bamwe batangira kwibaza niba koko hari ibitagenda neza mu micungire y'ikipe ikunzwe cyane muri uru Rwanda. Ku rundi ruhande, ubuyobozi bwa Rayon Sport bwahise busohora itangazo bwamagana ayo makuru. Bwashimangiye ko igenda rya Serumogo ryakozwe mu bwumvikane bw'impande zombi kandi ko bwakozwe mu mucyo. Bakomeje bagira bati itangazo rikwiriye gutangaza itangazamakuru rikwiriye gutangaza amakuru rifitiye gihamya. Rayon Sport kandi yasabye abakunzi bayo kudaha agaciro amakuru y'ibihuha nk'aya ngaya yatangajwe na Rugaju Regan. Iyo turebye iki kibazo mu buryo bwimbitse, hari ibintu bitatu by'ingenzi bikwiriye kwibazwaho. Serumogo yari umukinnyi ubanzamo mu mikino ikomeye ya APR ndetse n'iyindi. Kuba yava mu ikipe atishyuye amafaranga bifatika koko byatera ikibazo, ariko nanone mu mupira w'amaguru hari igihe impande zombi zishobora kumvikana ku gusesa amasezerano bitewe n'inyungu rusange. Icya kabiri, umuco w'itangazamakuru n'ubuyobozi bw'amakipe. Iki si cyo gihe cya mbere amakipe akomeye ahuye n'itangazamakuru kubera amakuru ajyanye n'amafaranga. Ikibazo gikomeye kiba ari iki: ese hari gihamya ifatika cyangwa ni amakuru yaturutse ku bantu badafite uburenganzira bwo kuyatangaza? Ubundi mu mupira w'amaguru w'u Rwanda gukorera mu mucyo biracyari urugendo rurerure. Rayon Sport rero iri mu bihe gihangana rikomeye muri shampiyona. Amakuru nk'aya ashobora guteza umwuka mubi mu bakinnyi, guhungabanya icyizere cy'abafana, gutera igitutu ku bayobozi. Niyo mpamvu iyi kipe yahise itanga itangazo rikomeye vuba na bwangu. Iki kibazo gishobora kurangira mu buryo bubiri. Rugaju aramutse atanze ibimenyetso bifatika bishimangira amakuru cyangwa se byatangaje, cyangwa se Rayon Sport igakomeza gushimangira ko nta mafaranga yakiriwe. Mu gihe nta bimenyetso bifatika bishyizwe ahagaragara, inkuru ishobora kuguma mu rwego rw'impaka gusa. Ariko ikigaragara ni uko icyizere hagati y'itangazamakuru n'abakipe gikwiriye kurushaho kubakwa no ku mucyo. Amakuru agezweho agaragaza ko RIB yahamagaje Rugaju Regan kugira ngo atange ibisobanuro ku byo yatangaje. Ibi bivuze ko nimba hari ibimenyetso bifatika bizasobanurwa mu buryo bw'amategeko. Nimba nta bimenyetso bihari, bishobora gufatwa nk'amakuru atemejwe.
Iyi ntambwe ya RIB yerekana ko amagambo yatangajwe yafashwe nk'akomeye kandi ko ashobora kugira ingaruka ku isura ikomeye. Ese Rugaju ashobora guhita afatwa agafungwa cyangwa bishobora gutanga isomo ku bandi banyamakuru? Duhurire muri comment tuganire.